wabonye ari Irene ngiye guhura na Irene muri Canada ndimo ndagira ngo ndi no muri leta zunze z'Amerika bro dore mu mahanga bajya kubwira ngo tugiye gurira mu mahanga bro umaze gukora basigaye bazana n'indabo ngeze ni bro nzase ndakora dore mu mahanga reka tuze abastari bacu dukunda cyane ubu rero nibwo ngiye kumumenya ko batandukanye neza noneho kubera uretse yereka ni Dorcas nishimiye kubamenya abandi n'umufana Vestine nishimiye kubamenya turabakunda cyane sinzi mu gitangira umuziki twarabakurikiye kabisa cyane ngira ngo manager twajya tuvugana wanyu nitwa Alisudi kamaze ni introducing bro so kamera duhuye ze kamera duhuye yes kandi kaze muri Canada ntago mba hano nanjye babwira ikaze muri Amerika ariko nk'umugabane ikaze muri Amerika ikaze muri Canada ufite abantu baje kubakira katubanze tubakire mu ruhuke reka mbaye ikaze muri Alisudi wari nizere ko ibyo byanya ari byiza cyane nizere ko Uwiteka Imana abarambuyeho ibiganza ndira mu kiganiro ku ruhande ntago mushaka bamwita manager Irene nagende ntago mushaka ndishimye ndi very excited mu gihugu cya Canada mpuriyemo nandi ndebera Vestine na Dorcas durahuye muri Canada baje mu gitaramo cya Yebo si bavuga Yebo ejo bundi ndimo ndabwira abantu ese ni Yebo reka bari nabyo meraho ubundi ijambo ry'umukizuru ninde warizanye murimo ninde Irene uri urashinjwa kwigisha abana bacu ikizuru yabasariye aho yarikuye yego yitone yego bivuga yego nahoze nkora ubushakashatsi bavuga ngo ubu byemeye ngo yes ni yes ariko I agree yego ndabyemeye mwemeye iki twemeye ko dukeneye Imana so nukuvuga reba indirimbo zose mwakoze Adonai hariyo mwahereyeho n'iki kigeze cyose mwe mutaramera ko mukeneye Imana oya nuko iyo myaka yose Imana ubundi bwo muyemeye ntabwo twibwira twenyine hari nabo tubwira abantu benshi okay so ubwo nukuvuga ko mwashaka kubwira abande muri buri muntu wese yemere ko akeneye Imana muri ubu buzima ntabwo waba mudakeneye Imana ntabwo byoroshye kabisa ubona ari nk'igiki noneho muri umuntu aba aracyari na mutoya ikintu Imana tujya kungana turutaye hari n'imyaka numvise Vestine hari n'imyaka no uretse ntabwo ari n'imyaka gusa asigaye afite n'umugabo nagajya byemera babona bishinga actually ibyo nagiye kukubwira kandi ndimo ndareba Yebo ariko birasekeje wihangane ndavuze nti buriya ntabwo igitekerezo cya Yebo ari icya Dorcas kubera nyine Burkina Faso nawe wishakira South Africa oya kabisa ujya wumva uzashaka umugabo vuba ntago mbigena ariko igihe cyabyo nikigera bizaba ko bazagukubita inkoni bande ntabwo wakurikiye ikiganiro ejo bundi Vestine yaravuze ngo wibeshye ugashaka ngo yazagukubita inkoni ugomba kwiduka abanza ntabwo mvuga ngo igihe iki n'iki ariko bigomba kuba ni ibintu bigomba kuba mu buzima babira tuba tujokinga byari brag ariko nase namutwara iki nta kintu namutwara ni joke kabisa urabona abaye iki ariko ikintu kidasanzwe ahuyeho nacyo ni iki cyaguteye ubwoba kidasanzwe ureba amasaha yose mukoranye y'urugendo ka depression kashize ndakurikira atazi utajya ngo ntabwo mbona bibonye karagaruka urugendo ruragira karagaruka ariko mutangiye kumenyera byibuze ni igiki cyabatunguye mu rugendo rwanyu ariko ku bantu barimo barakurikira uyu ni Dorcas uyu ni Vestine mbega uyu ni Vestine uyu ni Dorcas sibyo bwamwibisha abantu benshi bajyaga babitiranya ko tubona nyine Vestine na Dorcas nk'izina ariko cyoza hari indirimbo video clip mwambaye mumeze nk'abasirikare sibyo niho mwashyizeho amazina hariya niho natangiye kujya sa nk'utangira kubitandukanya hanyuma rero mutubwire ku gitaramo Vestine igitaramo giteguye gute mugiye kuduha iki bantu bavanko bamuze kabisa mwese ntihagire n'umwe ubura
ni igiki kidasanzwe mutuzaniye ejo bundi bwari mu gitaramo muri ka Kigali hari ibyo mwabahaye nibyo mudusubiza cyangwa bufite ibindi bidasanzwe Dorcas umurimo dufite n'umwe no kwamaza ubutumwa bwa Yesu na hano twaje kubwamamaza rero kubabwira Imana ego kandi kagashya sego nabwiraga turasirimba turamanuka udushya ni ntabwo twatuvuga mutaraza muzatubona mwahageze ya hanyuma wowe ni igiki sofa ndabizi ubu nibwo ugiye kwinjiza amaguru yawe ku mugabane wa Amerika bwa mbere sibyo sibwo bwa mbere ni nabwo ugiye gukandagira mu gihugu cya Canada bwa mbere ni igiki wumva kidasanzwe ugiye guhura nacyo cyane n'imirire kabisa byo biragoye mana we mu ndege byagucana biragoye kabisa kijyanye n'imirire manager turabona ikintu cy'ikinyafurika hano urabiteguye iteke niribure kabisa iteke urashaka iteke Vestine Dorcas ushaka agasombe kwikinira ubu nihebye wihebye ariko humura hano ibiryo by'inyafurika biraboneka kandi nibaza ko bari buze kubiba hanyuma muheruka gushyira hanze indirimbo ni Emmanuel niyiheruka hari nyuma y'ino tourne mufite hano muri Amerika murateganya kuba mwakira hanze indi ndirimbo dufite indirimbo nyinshi cyane ahubwo guhitamo biri kutunanira mumbwire nk'ebyiri numve nimba nabahitiramo imwe muri zo nibanga ari studio y'abana muyihe byibura akantu gato mutaraha abandi bantu turakubwira nyuma ya kamera turakumvisha uradusinya nyuma ya kamera abakunzi barakubwira izina yego iyi yitwa gute usisite yego usisite bivuga ntushidikanye usisite ka breaking news muri ari studio ishobora kuba ariyo mushobora gukurikizaho cyangwa mwamaze kubyemeza oya birashobora no kuvuga no gusenga cyane mukajya ku mavi usisite akaba ariyo breaking news muri ari studio hanyuma rero iyo ugeze mu rugo manager yihangane kuko ni ubwa mbere mbabonye n'ubwa mbere mbakiriye muri ari studio iminota mike mana tunota duke oya ndenda gusoza akantu kamwe utubazo tw'amatsiko sibyo utubazo tw'amatsiko mbere yuko tugenda barushije no subizi ko ari abashiti banjye sibyo utubazo tw'amatsiko ni igiki ukumbura kuri Dorcas iyo uri mu rugo ataje kugusura ndabizi ukunda guhamagara mama ngo mama wanyerere Dorcas tukaba turi kumwe iyo adahari ni igiki mukumbura kurenza ibindi gusengana nawe saa 9 z'ijoro saa 9 z'ijoro mugira twibature tugirana ibihe byiza cyane ku myaka yanyu turi kumwe gusenga bisaba imyaka nzi yuko uvuga ati ibyo ni iby'abantu bakuze bana batoya gusenga ntabwo ari iby'abantu bakuze gusenga ahubwo abantu bakuze ahubwo bari kwiruhukira bari gutungwa n'amasengesho nudasenga urapfuye ahubwo Dorcas ni igiki ukumbura we kuri Vestine iyo uri mu rugo icyo ngicyo avuze icyo ngicyo avuze gusengana none ni igiki udakumbura uvuga ati naramukize yaragiye kubyuka acuranga nsakuriza ni umucuranzi ukomeye abyuka acuranga ashyira mu bluetooth kandi ntabwo mbikumbura ibyo byo ntabwo mbikumbura wowe ni igiki wakize kuri Dorcas Vestine kuryama mana ye nkamubyusa Dorcas byuka mana kuryama kwawe wabibishe nawe icyo ntabwo agikumbura hanyuma reka nkagira akabazo ka nyuma aka kanya muramutse Imana ibahaye ubushobozi bwo kugira umuhanuzi mukorana nawe indirimbo featuring Aburahamu Musa Japhet hariya habaho muri Bibiliya kuva muri Bible uwo ari we wese ariko nibaza ko abahanuzi bose bari muri Bible si baba muze Eliya we ku giti cyawe urumva mwa featuring andi yarazi kwinginga kabisa yarazi gusaba imbabazi cyane afite umutima uboneye sinzi umutima niwe nifuza nk'uwa Dawidi kabisa Dawidi buri muramutekereza Dorcas usanzwe umufite ubwo tuyiguye twahita dukorana featuring yaba Yobu
ntiyagize imana ye kubera iki kwizera kwinshi cyane ukwizera kwinshi cyane wowe n'ukwizera njye ni umutima uboneye no kumenya gusaba Imana imbabazi consistency wow muramutse mugize icyo musaba abakunzi ba Risodione bo mwabasaba iki turabasaba gukora subscribe gukurikira indirimbo za Vestine and Dorcas bakaza mu gitaramo Vancouver n'ibitaramo byose tuzakora isabira kandi ka kirora abasaba nanjye gitaramo nimuzabyinisha imibiri gusa n'imitima izabyumve muzahinduke bamwita Vestine na Dorcas akaba ari itsinda ry'abakobwa babiri b'abanyarwandakazi bakunzwe cyane mu muziki yawo ku mugabane wa Afurika mu karere kacu mu gihugu cyacu bakaba baje hano Vancouver gutarama tugomba kubashyigikira aho uri hose please abantu batuye Seattle abantu batuye Vancouver sorry uyu munsi namenye na quartier ya namenye n'izindi quartier zose zituriye muze mwese tuzahure ku wa gatandatu itariki ya 18 muri Sunrise Church hano mu gace ka Surrey guhera saa 11 z'umugoroba bazaba ari igitaramo gishimishije mugomba kuba muhari nzaba mpari bazaba hari Adrem Sigara azaba hari ndetse n'abandi bantu batandukanye kabisa mbareke mujye kuruhuka ariko munyemere ko muzama ikintu kiganiro kiri exclusive no tukaganira kuri music ku byose kuva hasi kabisa kugeza uyu munsi aha ni muri Canada niho muri na Dorcas na Vestine reka mbashimire cyane kabisa.